Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wategura mashed potato. Nuvuga ngo mashed potato ni ibirayi biba biteguye biseye cyane. Nuvuga ngo hano dusangiranye ibirayi byacu tugiye kwifashisha, hano ndi kugenda mbikatamo gato gato kugira ngo bize koroha kubitogosa. Hano rero twamaze gukata ibirayi byacu neza. Igisigaye tugiye kubitogosa. Hano dufite isafuriya irimo amazi. Hano rero tugiye gutogosa ibirayi byacu tubiteka kugeza bimaze gushya. Turashyiramo umunyu kugira ngo biryohe. Niturangiza dupfundikire dutegereze kugeza ibirayi byacu bimaze gushya neza. Hano rero turi kureba uko ibirayi byacu niba byamaze gushya, ariko ibirayi ndabona byamaze gushya kuko urabona ko biri kwisatura. Icyo dukurikijeho rero tugiye kubiyungurura, ahasigaye dukomeze tunateka mashed potato. So ahangaha turi kubiyungurura, ushobora kwifashisha icyo ufite kugira ngo ukuremo amazi yose mu birayi. Hano rero ibirayi byacu twamaze kumaramo amazi, tugiye kubicucuma cyangwa se kubinomba. Hano ushobora kwifashisha igikoresho waba ufite, ikiyiko, ifurusheti, ikimamiyo. Hari n'udukoresho twabigenewe mu gucucuma bino birayi, wakoresha icyo ufite ntacyo byaba bitwaye. Ok, hano rero uragenda ucucuma neza ku buryo umekinga sure ko byose wamaze kubinomba nta na kimwe gisigayemo. Hano ndi kwifashisha n'ifurusheti. Icyo mbona ni uko mashed potato yacu yamaze kugira, twamaze kubimashinga neza, bimeze neza. Tukurikijeho kubiteka twifashishije amata, butter, igitunguru na coriander leaf. Uvuga ngo udafite butter ushobora gukoresha ubuto, ariko burya butter nayo yongeramo ubundi buryohe. Hano rero dusangiye dushyiramo butter yacu. Dukurikije gushyiramo igitunguru, turakomeza twifashishe ikimamiyo cyacu kugira ngo ibitunguru byacu bidashirira. Hano rero ibitunguru byacu birimo birashya. Igitunguru cyacu rero kimaze kumera neza, tugiye gukurikizaho gushyiramo bya birayi byacu twamashinze cyangwa se twanombye. Turakomeza twifashisha n'ikimamiyo kugira ngo kidufashe ko ibi byo tugiye guteka bitari buze gushirira. Turagenda dushyiramo amazi ari nako dukomeza kwifashisha ikimamiyo tubivanga neza. Turakomeza twongeramo n'andi mata. Ni ukuvuga ngo bitewe n'uko ushaka ko ibirayi byawe binombye biza koroha cyangwa se kuba bikomeye cyangwa se biringaniye, byose ni wowe ubikora. Ni ukuvuga ngo iyo ushaka ko biza koroha cyane, ni ukuvuga ushobora kongeramo amata menshi bikaba byoroshye. Ushaka ko biza kuba biringaniye washyiramo amata nyine aringaniye. Bitewe n'uburyo ushaka ko biza kuba bimeze ugenda ushyiramo amata. Kuvuga ngo hano twakomeje kwifashisha ikimamiyo kugira ngo bidashirira, ahasigaye tugiye gushyiramo coriander leaves cyangwa se we washyiramo seriri, icyo waba ufite hafi cyakorohera kubona.
gukomeza igendo nyuzamo ikimamiro ni nako amata nyine agenda afata forme ushaka. Hano rero twarangije gutegura ibirayi byacu, urabona ko mashed potato yacu ni uku nguku tuyirangije, biraryoha cyane. Tuvuge ufite nk'agasosi k'inyanya cyangwa se agasosi k'ifi, wow, byaba biryoshye cyane. Ndabibutsa rero gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mujye muhora mubona amavideo twategurira ya buri munsi, kandi utubwire muri commentaire cyangwa se muri message hasi aho ngaho uko mubona video zacu. Biradushimisha kubona ubutumwa bwanyu. Ntibagirwe gukora like mu gihe wakunze video yacu. Rero twarangije kuyitegura, ni umwanya wo kurya tukumva ibyo twatetse uko bimeze. Hano rero njyewe mfite agasosi k'inyanya uko ngiye kwifashisha mu kurya mashed porero. Mwakoze cyane no kubana nanjye. Bye, naho ubutaha mu yandi mavideo.